Ugaragara atari kure. Ngaragara nte? Umugore nkawe ungana gutyo, uraba kugenda ubeshya umuntu ngo uyu mwana ni uwawe atari uwawe. Ni amazi ariko. Eh? Ni amazi. Musi undi wari ugamije Nta iki mu nubwo buzima binakureba bwawe? ariko ubundi Wari ugamije iki mu urambaza buzima bwawe? Njyewe Niba umva, bitandeba ni gute? Nje hano Uza kuri kamera kugira ngo mpereze umwana wanjye. Ntabwo ngewe ibintu byo Mpereza gufata umwana mikoro wanjye, gutya nawe ndakwiyama. Numvise ko yakunaniye, mpereza. Ahabwa induru n'akato gahambere. Ikize. None se Mereza ubundi umwana kuba wanjye, mereza Ubumenyi umwana yaze wanjye. n'uwawe. Aho ubundi se wamujyanye Ujya se wawe? kwibaraguza Aho ngo wamujya- yarakunaniye, ngo nyine yarakunaniye. umuzanira Niba yarakunaniye, mereza umuzanira, kuki utaje imbere ya kamera ngo uvuge ngo nguhaye umwana? Eh? Umva mbese. Aho Ntabwo aho naje rata ndabivuga. Aho yamushyize sahazi mu rugo sahazi, kuki atariho yaje kumufata se? Niba koko ari Njyewe umugabo impamvu naje- niba Amakuru. oya, Wanze niba kwibaraguza wiyumvamo imbere ya ubunyabagabo, niba wiyumvamo Iki kigore, ubundi cyagiye ubunyamugabo. gituza. Yewe, iki kigore cya bivuge deni, niba ushaka n'umwana wawe, turebe inzira tubicishamo kugira ngo ubone umwana wawe, kuko umwana uko wamuzanye nakumenyesha ko atari kuzamutwara. Akabazo gato. Muri yafashe umwana araza aramunagira, ntago uburyo azamutwaramo ari azaza kuvuga ngo mwumereze yongere afate. Nawe uzamuzana. Icyo ntanagisobanura. Azaza kubikuraho Nawe yabikije. uzamuzana umunagire. Kubikuraho yabikije. Ntabwo bizakunda. Kubera Ntabwo iki? bizakunda. Ushaka Imbaraga zanjye zimaze kuhatakaza ni Uzavuga nyinshi. tukwishyure. Sibyo? Uzavuga tukwishyure. Izo mbaraga watakaje se ni Tesa izihe? Chérie, Ari we. shyira hano. Wagira ngo wakaroza amafaranga. Nyine Wanjye muri aba reka diaspora bakaguha. reka nkubaze akabazo gatoya. Bakaguha amafaranga. Reka nkubaze akabazo gatoya. Jewe ujya kumushira umwana wa Oliver amacommentaires bashyigikira Oliver n'abataramushyigikiye twarababonye, ariko ino saha nishimiye kuba nabicarikana hamwe. Oliver byagoranye kugira ngo abyemere, ariko yabyemeye, turabicaritse hamwe. Ese biraza kuba amahoro cyane? Oli, bite? Ni sawa, njyewe nta kibazo mfite man. Amahoro ni gute bitaba amahoro? Njyewe hari ikibazo mfite? Kuki se? Ufite ikibazo aragifite, ariko njyewe ntabwo ndi mu bantu bafite ikibazo. Kuki utashakaga ko mwicarana? Ntuzi ubundi twicarane bigende gute? Muganire. Tuganire kuki? Nka bendwa hamwe. Shamana, nibutse ko iyi mikoro nyikubise ishobora gupfa, sibyo? Ese siwe? Ugasanga uhombye byinshi. Si bendwa hamwe we? Ariko yaba mfite Wa wundi wa nk'ikintu. kera, ubundi wagiye ucisha mu. Ngo iki? Ubundi aracyari wa wundi wa kera, ndabona ubusazi ari bwose. Yagiye acisha make. Guca bugufi, guca bugufi gusa imbabazi igiye Maze nimara gucisha make se bigende gute wa mugore we? Eh? Nimara gucisha make, ubundi reka mbanze mubaze ikibazo kimwe: kuki uko ugaragara atari kure? Ngaragara nte? Umugore nkawe ungana gutyo, uraba kugenda ubeshya umuntu ngo uyu mwana ni uwawe atari uwawe. Ni amazi ariko. Eh? Ni amazi. Musi undi wari ugamije Nta iki mu nubwo buzima binakureba bwawe? ariko ubundi Wari ugamije iki mu urambaza buzima bwawe? Njyewe Niba umva, bitandeba ni gute? Nje hano Uza kuri kamera kugira ngo mpereze umwana wanjye. Ntabwo ngewe ibintu byo Mpereza gufata umwana mikoro wanjye, gutya nawe ndakwiyama. Numvise ko yakunaniye, mpereza. Ahabwa induru n'akato gahambere. Ikize. None se Mereza ubundi umwana kuba wanjye, mereza Ubumenyi umwana yaze wanjye. n'uwawe. Aho ubundi se wamujyanye Ujya se wawe? kwibaraguza Aho ngo wamujya- yarakunaniye, ngo nyine yarakunaniye. umuzanira Niba yarakunaniye, mereza umuzanira, kuki utaje imbere ya kamera ngo uvuge ngo nguhaye umwana? Eh? Umva mbese. Aho Ntabwo aho naje rata ndabivuga. aho yamushyize sahazi mu rugo sahazi, kuki atariho yaje kumufata se? Niba koko ari Njyewe umugabo impamvu naje- niba Amakuru. oya, Wanze niba kwibaraguza wiyumvamo imbere ya ubunyabagabo, niba wiyumvamo Iki kigore, ubundi cyagiye ubunyamugabo. gituza. Yewe, iki kigore cya hasi, ubundi ngiye mfite kuvuga. Aho guca bugufi ngo usabe ndavugana imbabazi. iki nawe? Ushobora gusaba imbabazi. Ndavugana Ni Imbabazi yanga kuzimpa. Ubwo rero niba yaranze kuba imbabazi, reka tubikore mu ntambara. Ubwo nibyo ashaka. Mu ntambara Umuntu bigenda wamuteje ni iki cyawe? None se njye nagusabye imbabazi wanga kuzimpa. Cyangwa Wereka ko narumiwe, nciye abagore bugufi, baragwira. wereka ko ndi baragwira se, wowe uri umugabo ra. Yewe. Barakuzi. Ajya kwibaraguzwa kuri kamera ngo nzaze mfate ibyanyu. Nk'aho ari ibishingo wari Ndi ufite. kukubaza Nzaza uriya gufata muntu iwawe. uriya muntu ubundi kuki Bitaniye se? Si waje ukabijugunya? N'ibishingo. Si waje ukajugunya se? Hariya ni induba se na Si waje ni kwande? Wamushyize iwanjye nkande? Bidakwiye uba waramunsubije. Nyine wamushyize iwanjye. Ndakubwiye ngo Nuko njye nari inyamaswa nkawe. Ikize. Njye se ni inyamaswa nkawe? Njye urabona ndi umugore wo kugenda kujugunya umwana mu rundi rugo? Urikize. Eh? Ntikunaniye. Ese nk'aho ari aha? Nuko wabuze aho umushyira. Nuko wabuze aho umushyira. Atesha umutwe itarimo amabuye, urabona itaka. Njye nongere kunyambura kamera nako mikoro. Ase kugira amahane mu mpande zose. Ndakwiyamye. Wese Nawe ubona yoroshye. Ndakubaza, reka ntibarize uno Ariko mugore se ikibazo nta kimwe. nta n'uruhande Okay. rwiza nagira. Nyine mbabare. Nta nubwo nanizeye ko uwo mwana ndi ameze kuvugana neza. iki nawe? Iki se ubundi? No se wari wamuzanye mu kigo ngororamuco, waramuzanye ngo ninagusakuriza, ubundi ndavugana iki nawe? Ari kwirirwa nanuka anambwira nabi, ubundi ndarwana n'iki? Erega ni Ari wowe njye nawe, umuteye, ubundi ni wowe ukeneye umuteye. Undi ninde? Nose ntabwo Ubundi ushaka ukeneye undi kumugana. ninde? Ukeneye undi ni Ngororamuco. Yego. Ariko sha. Ahubwo aho bigeze, Mwana rekana w'umugore. niturize nanicarira. Ngaho tuzi. Mwe mwivuganira tu. Akabazo gatoya. Mwe muvugana. Umuntu wohereje kujya guteza akavuyo Oliver mu rugo, sibyo? Nagwaye Ibyo akazi. bintu wabikoze ku iyihe mpamvu? Yifate, yifate. Kameze. Ase kwihangana. None se Nta sibyo washaka? Makosa ko wasaba imbabazi wowe. Yewe, namusabye imbabazi yanga kuzumva, yanga kuzimpereza. Yanze kumpa Niba imbabazi. rero yaranze kumpa imbabazi, ngewe ewa nubwo tubikore mu ntambara nibyo ashaka. Yego se. Wese uri icyo, uri umugabo, kagenda uza no kunshingana. Niba umwana wanjye yarakuraniye ku muriro, uzamumpereze, ntabwo napfuye. Murera Wangegeraho. Ikibazo nakubajije. N'ubundi wamuzanye mu rugo nk'iki? Yamaze. Njye nshaka kumenya rata mu rugo. Niba naramuzanye. Papa w'umwana yaragaragaye. Ntabwo ndabyemera ariko. Ntabwo turabyemera, ariko birasa nkaho ari byo, kuko uyu mugore mu Yaragaragaye. bigaragara twamufata nk'indaya. Nibyo. Nose Ni indaya. siyo? Wowe uri iki se? Nose siyo? Niba ni indaya, Ni wowe uri gute iki? umwana rega Niba ni indaya hari igihe ebyiri, nawe nawe uri indaya. hari igihe utaragira, hari igihe utaragira amahitamo. Nawe uri indaya. Sibyo? Hari igihe utaragira amahitamo y'umuntu waguteye inda. Sibyo? Buriya niba baramurongoreye umunsi umwe, ntabwo azi ngo ni Bureze, ntabwo azi ngo ni uriya muhungu. Sibyo? Bose bari kuvuga ngo umwana wanjye. Ahubwo intambara ya kariya gace k'umubyindi ngo ni Bureze nikaza kagaserera n'uriya mugabo, bazagucamo kabiri uriya muhungu nabonye Bazaza. ungana kuriya. Bazaza. Ndetse aho nzaba Bazaza, nicariye nanjye n'ubu nzabacamo icyazi iyo kabiri. show Nushaka nawe muzabimenya. muzazane. Nzaba nicariye gutya Umva, nushaka nirebera muzazane. ubona ingaruka Icyariko. y'umugore Iki? ungana nkawe ugira indaya ku Namaze. ngufu, wakabaye Namaze. ufata None se umwana uri? wawe ukamurera. Wowe ntabwo uri Umugore indaya. ungana nkawe uriho kwirirwa Wowe utagaguzwa ntabwo uri umwana. indaya. Wowe ntabwo uri Barangoye indaya. gake. Ndi indaya se? Nakurayeho. Ubundi uzi impamvu Naraye kuri namuzanye hariya? musaza wawe. Uzi impamvu Naje uriya kukujugunyira mwana umwana namuzanye se? iwawe? Ndi indaya Oya, mu impamvu bebure. urayizi? Impamvu urayizi namuzanye? Ngo, ha, Wenda ari iyo kuri misiyo wanjye, geraho. Yes. Ceceka aho ngaho. Kuki? Yesu we! Usanga turi kuri misiyo, hari impamvu namuzanye. Ahubwo uzasubize umwana wanjye wamahirwe. Rero kumuhakura bizakugora niba ufite impamvu wavuze ngo Reka ndakwibariza. reka ngende Uriya mfate muntu umwana. ni deal wakinye kugira ngo ajye Sabyivugiye hano, sabyivugiye hano. None muri ubu nta n'impuhwe na nkeya nimwe ubu ngubu mufitiye. Nzaza Wowe wabikoze nzamufata, ubishaka. nzakumena. Okay, it's okay. Noneho turebe imbwa n'umugabo. Uriya mujama nawe si umugabo wawe? Ni deal mwakinye kugira ngo ajye guteza akavuyo Oliver. Wasanga bari bagamije kunyirukanisha, bari bagamije kunyirukanisha ngo nongere ntiruke ku musozi. Wasanga mwaye mugamije kugira ntabyo mwabonye. Sibyo nakubwiye? Akantu gato gaharanga niba ko kuvuza ayo magambo, uzi neza ko uriya mugabo akaba ari we papa uriya mwana, bino bintu akabibona, bino bintu uvuze. Kirakungirira nabi, kunyirukanisha ku gasozi ngo muze muteze Mwiruke nyine. intambara mu rugo, Ni murebe ko cyiza landlord cyane. yavuga ati: "Va hano." Ntabyo mwabonye. Twashakaga. Uwo mwana mwamujugunye Nibyo twashakaga. ariho. Ariho. Ehe. Ni ariho Kandi nyine. kumunkuramo Ugomba kumutunga, bizakugora. ugomba uzanamumana nabi cyangwa nzakuvune wangegera, uzampereza Asundi uyu ni umwana wanjye. muzima, ntabwo yanyweye. None napfuye. Mani, mwazanye umusinzi we. Uri kunywa Byageze. Ndi ubwonko kuvuga wowe. azi ko ndi kuvugana n'umuntu, nzi ko ndi kuvugana n'umuntu. None Robert Icupa. umbonye mu isanduku se, ndi umurambo? Nose Noneho uri kubona ari umuntu, uri kubona ari Ni uri kubona ari Diaba. sobu uyu nguyu. Ni diabo y'Urwanda. Nyine uri kubona ari sobu uyu nguyu. Mwabanje kumuha ibiki? Iki se? Wabanje kumuha Byahe. ibiki? Ese mbana nawe? Mvuye mu rugo, ndanashonje wakigore we. Yewe. Ntukajye uzana ibintu by'ibibazo byawe. Dore Naje umuntu kubw'ibibazo ushonje. byawe. Dore umuntu ushonje. Atu. Mugani. Sha, mwaba Wa mugani kumva kataruka. Nimwongera kumva mvuze mumenye ko ndi ikigoryi. Aho biri N'ubundi uri gupfira ikigoryi. ndaha. Aho biri gupfira Uri ndaha. kujya Niwongera kuvuga. Hano mwitegereze mu maso neza, muzuminge, Bazuminge mwandike iki? muri comment. Nibazuminge. Sha, ngumye kuvugana Ubwo nawe nawe ndi ndababwiye, ikigoryi. bakunzi ba Boja, muzuminge cyane. Mugani ko ndeba uko usanzwe nkubona. Kuvugana n'uyu. Ko usanzwe mubona areba canke avuga ko atari ko ndi kumubona. Sawa nyine, umva, uyu munsi uyu mugore jye wamaze kungera aha, naramuhaze, naramuhaze, akajya kuri Buja TV, akagenda akavuga ubugamba, akavuga ibiki, njyewe kugira ngo nze hano. We twakubajije ngo uriya mugabo umwe mbwa kumuteza Oliver ni deal canke n'umugabo wawe? Waba uretse witondere ikintu ugiye kuvuga. Umva muri ubu. Kuko bino bintu arabikurikirana. Ntunteshe umutwe. Numwihakana akayibona. Umva, ndakwiyamye, ndakwiyamye, ntabwo njyewe nje hano gutanga amakuru, ntabwo ndi Yarabaye. umunyamakuru, uri kumva neza? Ndakwiyamye, ntabwo ndi umunyamakuru, ntabwo nje hano gutanga amakuru, ndakwiyamye. None se mani, uri kuvugana n'umusinzi? None se Wanguje se? Ugiye wakicara. Garuka hano. We banza wicara, ntari bicara, icara, wicara. Wicare nkore. Wicara, wicara, wicara. Cazwa vuba. Yewe sha, muragora pe. Ubwo se wari ugiye he? Ntihagurutse nta n'isoni. Sohotse nkigendera. Ujya he se? Nje ngo Njye mvugana n'abantu nje ngo unsobanurire ukuntu wavuze. Ikintu gihari, ikintu cyatumye tuguhamagara wowe, uri kunyumva? Genda umuzane. Nawe ubonye chéri. Nawe ubonye. Nzaza nzamufata. Imana, n'uriya mwana nta nubwo ari uwo guha uyu muntu. Afazari mureke turebe n'ikigo Waramubyaye se? cy'imfubyi tumushyiramo, ko Uzi n'ubundi kubyara ababyeyi be wowe? baramwanze. Ati Sibyo? Umwana afite ababyeyi. Nukuri urabona uyu ari muzima? Umuntu usinda ku manywa y'ihangu ni muzima? Nyine namuguhaye Urabona angana gute? hatariho izuba wowe? Nyine urabona hatariho Njye izuba? namuguhaye angana gute? Urabona umugore Namuguhaye ari wibaraguzwa uruhinja. gutya, wowe ari muzima wowe? Umwana ndi kwibaraguza. Wowe uri Njyewe. kubona uyu muntu ari muzima? Ubundi umumuha wamutwaye mu kigo nderabuzima, mu kigo gifasha imfubyi, wamujyanye wamumuhaye nk'iki? Nyine nibyo Yewe, mubaza. Mfite impamvu yanjye najyanye umwana wanjye kwa Olive. Iyo mpamvu rero yivuge, then niba ushaka n'umwana wawe turebe inzira tubicishamo kugira ngo ubone umwana wawe. Akabazo Kuko umwana uko wamuzanye, nakumenyesha ko atari kuzamutwara. Akabazo gato. Muri yafashe umwana araza aramunagira, ntago uburyo azamutwaramo ari azaza kuvuga ngo mumereze yongere afate. Nawe uzamuzana. Icyo ntanagisobanura. Azaza kubikuraho Nawe yabikije. uzamuzana umunagire. Kubikuraho yabikije. Ntabwo bizakunda. Kubera Ntabwo iki? bizakunda. Ushaka Imbaraga zanjye zimaze kuhatakaza ni Uzavuga nyinshi. tukwishyure. Sibyo? Uzavuga tukwishyure. Izo mbaraga watakaje se ni Tesa izihe? Chérie. Ari we. Shyira hano. Wagira ngo wakaroza amafaranga. Nyine Wajya muri aba reka diaspora nkubaze, reka nkubaze akabazo gatoya. Bakaguha amafaranga. Reka nkubaze akabazo gatoya. Jewe ujya kumushira umwana wa Oliver, yaratuje aramufata, nta kibazo, ntigeze aza guteza zagara. Yesu we. Urangije ujya kumuteza abantu, ugiye kumuteza akavuyo, wari ufite iyihe nyungu muri ibyo ngibyo utajya muganize ko Uriya muhungu ninde? Uriya muhungu Ubwira ninde? ahari. Uhari. Yitwa nde? Umuhungu waje kuntera ngo arashaka umwana wawe. No, Ni uwahe? kutamuhaye se? Ni uwaheze? Nyine se kutamuhaye Mwe cyangwa mwabyumvikanyeho? Cyangwa ngo uze ujye kundega, ujye muri RIB ndege ko naguteje abantu. Turabona uyu muntu mani wari Urabona kuvugana nawe wajya uvugisha ukuri. Uyu munsi ndabemeza rega, iyo abantu Oli, tabarakariye. mubwira icyifuzo cyawe twisoze Nta ibyo twigendere. kivuge, nta Ndabizi kivuge. nubwo yaba yasinze Gira yacyo. vuba vuba we, ntago nasinze, ndi muzima. Ese Ntabwo. ubundi wowe kuri kumbaza icyifuzo, njyewe nigeze mubwira ubundi ko nyine Ushaka n'umugore. Ariko Ushaka iki? umuntu uza kukubangamira Yewe, nubwo iwe kubera waterwa ukuntu nawe. waje. Bigaragara nta mwana wakeneye. Njyewe Sibyo? nakubonye mu Reba, kiganiro kwa Murundi, uri kumva? Umva, n'abantu nibashishoze, sibyo? Buriya amagambo yose amaze kumbwira, uyu mugore nta mwana wakeneye. Agamije kuguma anesha umutwe, uri kumva? Gute se? Anyohererezaho abantu, yavuze yuko ari deal, ari mission afite. Sinzi uwamutumye ngo wenda azanyirukanishe no mu gipangu, ntabwo mbizi, sibyo? Sinzi uwamutumye ngo Ahubwo azaneshe nunareba nawe umutwe, nzagufungisha. abone ndi kwiruka ku gasozi cyangwa kumugana mfungishe muri ubwo buryo arimo, sibyo? Nunareba nawe Uri kubona mu nzagufungisha. bigaragara we ntabwo ashaka umwana ngo aze amufate gutya mujyane, sibyo? Afite ibyo agamije rero, nta kintu Ariko mfite ubundi cyo kuki wigira kuvugana umuntu nawe. mwiza no kubera Nta iki? kintu mfite cyo kuvuga. Uzi Gusa uyu ko mwavuga. Reka nkubwire, uri uzi ko nta na rimwe wowe ujya ugaragaza uruhande rubi rwawe? Ngaho Nta nyine. n'isoni. Ni nk'uruhe ruhande rubi? Mbwira iyo Nibe côté nanjye faible wari ushaka usobanura, agaragaza. Ego. ndabyemera, unyita Ego, indaya, tubwire. ndabyemera, unyita Oliver, iki, ndabyemera. muhe umwanya. Ori, Muhe umwanya. kuki utajya ugaragaza Uretse uruhande rwawe unyumva nyine rubi? tukubaze. Murambaza iki ariko? Oliver, muhe umwanya abwire uruhande rubi rwawe yifuza kugaragaza. Oliver, Iyo côté faible yiwe. Satani. Tubwire nyine urwo ruhande rubi rwiwe. Satani yigendera. Nyine uvuze ngo satani, satani mu buhe buryo yakoze iriya kosa? Oliver aragenda akajya kuri kamera, uri kumva? Akagenda akigira umumarayika, akigira umuntu w'umunyempuhwe, akigira umubyeyi mwiza. Inyuma ya kamera, inyuma ya kamera Oliver ni Kandi inyuma uwuhe? ya kamera, Yego, ni uwuhe? Muduhe. Oliver ari mubi cyane. Mutubwire. Oliver ararwana, Oliver aratukana, Oliver ararabikana, Oliver ntakeza. Nyine navuge no Ese ubundi muri ibyo namukoreye. Uretse nta kibazo namwibariza. Uravuze ko agwana agira iki n'ibiki, mwigeze murwana? Oliver yaragiye kunkubita rega nyine. Mwari mupfuye Twari iki? duhuriye Mwari mu mupfuye nzira iki? nyine tu. Araza gukubita nta kintu umuvugishije wowe? Ngo nawe ngo wataye umwana iwanjye, ngo iki n'iki, nyine ashaka kunkubita tu, ndigendera. Urumva nari ngiye kumuhora ubusa. Uraje. Imbaraga ahubwo nkagucapa inshinga 500. N'ubu ngubu ngabo bikore. Turi hano. Yaba njye byari Noneho byemewe nko mbwira. gukubita umuntu ebana ukamwangiza mu buryo Simari se. bwose bushoboka. Simari Wahita ngaho umwangiriza. nkubita. Nkubita. None ni uko turi imbere ya kamera, chérie. Nyine ni Kandi byiza. niba ari nabyo ugamije, nibyo mubwira. Uyu nguyu ari kuri mission runaka, Tugende sibyo? inyuma yayo. Niba ari nabyo ugamije ngo wenda ngo ndakora ikintu Nyine ngo tugende baze inyuma ya bankurikirane ngo ibiki n'ibiki, umuntu wakuntumye uzamubwire ko nahari, kandi do I swear ntabwo Nzamubwira ko uzangwaho. nakubonye. Kandi wowe None nta n'icyo uzantwara. urabona Iyo nyine. mission yawe iri izapfa ubusa. Niba ari n'ubufaranga wariye uzi ngo riva muzamugirira nabi, murebe icyo mumukoraho, nta n'ikintu na kimwe nzamba kandi uzabibona. Gute se? Ahubwo njyewe nshatse nagushyirisha. Wizeye iki? Niba utari unabizi. Ngaho tujye mwihangana. Ntukirishemo ngo ushyirishemo. Ko numva utangiye kugiramo ubwo. Fata aya mikoro Ko utangiye yawe. kugiramo ubwo. Oya, niwe ubyivugiye ahangaha, aravuze ngo njyewe niyo mpamvu yanyweye. Nibyo ndi kukubwira ko ibi imbere. Yanyweye. Kuki imbere yawe atabivuze? Nanyweye. Kuki atabivuze? Wanguriye. Sibyo? Ariko araje ngo ese mubizi, muzi Ariko murebe, reka impamvu nkubwire uyu njye mugore. nahaye umwana Oliva? Mwe Reka murayizi. nkubwire uyu Wenda ndi mugore, kuri urumva? mission nuko mutabizi. Iryo jambo mu bigaragara ejo cyangwa ejo bundi azicuza impamvu yarivuze. Ndabeshya? Kubera icyo uvuze ko azarya iyicarubozo? Azarya iyicarubozo nawe si we. Ngewe impamvu Nawe mbivuze, si muzima. uragenda Murabona ari ujya kubivuga kuri ku kamera. bw'impamvu ze, kuko afite mu mutwe. None nasaze umvanye indera cyangwa umbonye ntora amashashi? Ubonye ntora amashashi ngewe? Imana yihanganira abantu pe. None se ubundi mission uriho ni iyihe yo kugira ngo Muri wimbaza, nakubwiye ngo ntabwo ndi kuri televiziyo cyangwa hehe cyangwa Jane Bureze ubiri inyuma, kubera ko Oliver ngo yamwihakanye, ngo umwana Ntabwo mbizi, sinzi ibyawe n'iyi ndaya, ntabwo nzi ibyawe ni wowe na Bureze, nimwe mubizi ibyawe. Indaya yari Oliver. Bureze muzagenda mubyimenyere, n'ubundi na Bureze sinyimukeneye mu buzima bwanjye, ariko nkeneye umwana wanjye wa kigore we. Nkeneye Uri umwana. kumutuka, iyo niyo membo, uri guhemba umuntu wahaye ngo ndere. Cyane noneho uyu nguyu Ngo none ngo uyu nguyu kumubona, ahita atuma ngo ndakara. kumubona ngo Ni ukuri kw'Imana, ntabwo azafata umwana. Uko wamufashe ntabwo ari Rakara, uko wamuzanye ntabwo ari utikorera- kuzamucyura. Nta n'icyo wankoraho wowe. Kimwe kimwe tuzabireba. Yego. Sawa. Iyo niyo membo uri kureba umuntu ngo ndaya ni biki, umuntu wahaye umwana ngo nderera yakunaniye kurera umwana, yarakunaniye aragufashije, iyo niyo membo muhaye. Ahangaha kuri kamera yigira umuntu mwiza Olive, uri kumva? Ngaho nawe ugira umwana umuntu mwiza turebe, werekane ubwiza bwawe. Njyewe nta kibazo mfitanye na Olive, nampa umwana wanjye niwe nshaka umwana wanjye madamu, umugore mwiza, marayika wigendera wo kuri iyi si. Uremera kuba wakumviriza ibintu wenda yakosomye ku bw'umwana wawe ukabimusubiza? Bya Olive bitwaye iki se? Nzayamuha. Uzaca ngo uramufata uyamuhe, kuko kano kanya ariko aragaburira umwana wawe uwe nawe atari kumugaburira, yamuzize ahandi. Urumva ntabwo ajya kujya mu kazi asiga uruhinja rwawe mu nzu, akwirwa mu nzu n'uruhinja rwawe. Ese umwana w'imyaka 2 ni uruhinja? Wamutuma Ese ubundi umwana ari Sharekana kuvomera n'abagore nyina. b'ibigoryi imana ubwo Sawa uri mu nyine. biki wowe? Wowe Uri uri umugabo. kubwira ndi ubwo ngubwo? Wowe uri umugabo se? Guma witakagure Arekana nawe n'abagore ngo uzi ko uri b'ibigoryi kubwira nawe. umuntu muzima. Noneho napfuye. Yawe sha, ndumva njye n'agahinda kanyishe sha, Mbonye uriya mwana niwe umbabaje naho ku bijanye kujyana muri Nyabarongo. Oliver, ku bintu bijanye n'uriya mugabo waje guteza akavuyo atumwe n'uyu ahubwo nguyu, njyewe gira ikintu utuma uyu nguyu Umva se, agenda amwihanize ntazagaruke, kuko bazamufungira muri ya rugo. Making sure umbarize neza niba uriya mugabo ari we papa w'umwana, sibyo? Cyangwa se niba koko ari uwa Blaise. Ariko numara kumenya ko papa w'umwana ari uriya muhungu, njyewe uyu mugore ndamuvaho, nsigare ndiringana uriya mutipe, ko mu bigaragara uno si umugore, si n'umuntu, nta n'impuhwe afitiye umwana we, sibyo? We iyo mission yajeho ari kubona ari kugenda atsindwa, sibyo? Wenda yari azi ko kwihangana kwanjye kuba gukeya, niba njugunye uwo mwana nkaba nahita mutura hasi, sibyo? Ugasanga mvunye umwana, nsigaye nkurikiranwa n'inzego z'umutekano, sibyo? Ahubwo We ntagira icyo we nabikubaza. Ibyo ngibyo, iyo niyo target yari ariho, sibyo? Nakubwira Rero nagira icyo simfunzwe, nzabikubaza. simpfuye, Ahubwo nta n'ikibazo nzagufungisha. mfite na kimwe. Wowe target nyine niyo ngiyo, kandi ntabwo bizakugera, ntabwo bizaba pe. Nzagufungisha iyo nzu bigenda hinduka igikara. Shamani uyu muntu. Ndamufungisha kugira ngo bigende gute? Byagenze gute? Uri kumva uri mu kuri ku buryo uzagera ubwira ubuyobozi mu mufunya cyamufunga? Umwana ni uwanjye, uri kumva? Kandi nzi impamvu Akabazo gato: umwana ni uwawe, Oliver ni umugabo wawe, ni mama wawe, ni iki cyawe? Oya, ibyo byihorere wibyinjiramo, kuko Oliver ntabwo ari ubwa mbere duserereye. Abantu barabizi. N'ubundi nutajya mu murongo nshaka uzaserera kugeza Ubundi Oliver mupfiki? Ubwo kirahari. Ngenda muzi. Mupfiki? Ngenda muzi. Kuki se nzi ko witwa Oliver? Muzi he sawo? Nkuzi, nkuzi, ndakwiyamye. Muze nkuzi he man? Urabona nasinze. Ewe shacyaze, mufite ibibazo. Ariko yewe akaje. Aba mwabagabo mwe mufite ibibazo. Uratubwiye ngo urifuza ko Oliver akora iki? Ama umwana wanjye. Kuko Oliver namusabye ko tubinyuza mu nzira ya demokarasi arabyanga, urumva? Ngewe njya kuri kamera za Buja ndavuga: "Oliver, mbabarira Za Buja. rwose Zabuja. twiyunge, mpereze umwana wanjye." Se basi wajya ureka kwisebya imbere ya kamera. Birangiye Oliver ntabwo yigeze Kuki ansubiza. utabwiye mu rundi ko uri Noneho busy? noneho Wari uri mu nyuma kabari. yo kwanga Kuki kunsubiza, utamubwiye ngo uri busy, ngo ubanze Urumva? winywere izo nzoga Nyuma zawe? Ceceka, mana, Uzabone ego koma. Kabanza mvuge. Wowe nazakugwaho, chérie. Ceceka. Ubu ushobora no kunkubita Nakubwiye ngo nkihangana ceceka. kuko nahise menya gahunda ufite. Mani, ceceka. Rero uzaseba Funga pe. umunwa wawe. Uzaseba Nta pe. kibazo, nzaseba. Njye ntabwo Njye wamfungisha nabwo ngo umunwa, ceceka rero. chérie, ntabwo Banza uceceke, byakunda, mbanze nta nubwo mvuge. byashoboka. Banza uceceke mbanze mvuge. Yego, Ariko urinde ceceka mbanze urinde wo mvuge. gutuma Ceceka mbanze ntabwo mvuge. byakunda, ntabwo Ceceka mbanze mvuge. Yego. Ceceka mbanze Guma mvuge. witapagure, komeza. Ukumva? Komeza, Uyu chérie. mugore, uri kumva, Yewe. mubona Nta njyewe ikibazo njyewe ndi yicaye kuri kumubonamo kamera. Uyu ntabwo naguma Avuga nserera nawe. Nanjye ubwanjye banyita Avuga ikigoryi, banyita umurezi ngumye kuvugana nawe gutya. Njyewe nzaza Niko. Yavuze ko umwana ngomba kuza kumufata, sibyo? Bivuze. Uyu naramwiboneye kuri kamera avuga ngo none ngo uriya mama ngo azaze afate umwana we. Njye rero naje hano We yaravuze. nanjye. We yaravuze ngo umva nkuhe uburyo asobanura. Yaravuze ngo njya aza kuntera umwana, narabonye mbona ko n'undi mwana gufasha umwana nari umugisha, ndamujyana mu rugo. Ariko kunshimira mbona haje undi muntu w'umugabo avuga, aza avuga ko wamubwiye wowe ko Oliver, jye na Oliver twaje twambura umwana turamujyana. Umugabo uri cyatumye aza guteza akavuyo niwe wabimubwiye. Oliver nawe arakazwa n'uburyo wahise umuteza n'abandi bantu bandi. Aravuga ati noneho Oliver ko mwamaze kumufata nk'umujura w'ibyo umwana, kandi ujya kumuha abantu barabizi, kugira umukure mwa ruriya rugo ugomba ko wakishyura igishoro cyose yashoboye, yirengagije ko nawe afite umwana we agomba gufasha, akajya gufasha uwawe. Namubwiye ibyo yatanze byose azambwira. Tujye tureka kuvuga ibintu mu magambo, tuvuge ibintu tubasha kuba twashitse. Shamani, Kano kanya ufite ubushobozi bwo kuba wajya kwishura. Wabuze ubushobozi bwo kujya kurera umwana wawe, ujya kumutera undi mugore ngo amukurerere. Ufite ubushobozi bwo kujya kwishura ibintu ya konsoma. Biriya bintu birimo ibintu by'urujijo, isereri nyine tu. Njyewe Oliver namusabye imbabazi, ndamubwira Uno ngo mu mama mwazaganira ikindi gihe. Ubu wowe ntabwo uri kureba. Ikize. Azambabare. Kubera iki? Wazamupangira undi munsi wo Ubundi kumubaza kuri kuki izo wamugize gahunda. umusinzi? Nose urabona ari muzima wowe? Nasinze. Uri kumubona ari muzima? Njye We, nasinze. gira ijambo umubaza wumva uburyo agusubiza ibintu biterekeranye Mbaza. bidafite n'epfo na ruguru. Mbaza, murumbaza. Bite? Nasinze nyine, nari kubwira ngo mbaza. Umugabo wawe witwa ngo iki? Ah, uramushakira iki? Baje izina rye. Nguhe nimero ye se umuhamagare? Izina rye nakora. Njyewe ngiye kuguha nimero ye, muhamagare, ararikubwira. Ni uwuhe mugabo? Ugiye kumpa izande. Urabona nawe ngira se? Ufite abangahe se? Wundi uheruka kuva muri Uganda. Ah, mwimbaza byinshi. None se urusha kuba nimero zande mu bo tumaze kumenya babiri, hari Blaise n'undi ngiye kuduhiza. Uwo wundi njye nigeze mbabwira ko ari umugabo wanjye? Nta kibazo nyine, tegereza tuzagusobanurire, ariko reke kubimbariza hano. Ori, ndakeka wenda nubwo yaba ari umusazi, ibyo wavuze yabyumvise, n'umugabo wiwe nawe kino kiganiro nagikurikirana aza kumva ubusobanuro bwawe, uburyo ufitemo uriya mwana. Ntabwo wamwibye, ntabwo byagenze gute, ntihagire umuntu wongera kuza kubangamira iwawe, ahubwo bazagutere support yo kubafasha kurera umwana wawe, kuko yarabananiye kurera. Uri kubarera ubwo bajye bamwambika, bagira iki n'ibiki. Aha ntabwo babishobora mwana. Ese Ko ndi wahise unanira? Ndumva nacitse n'intege. Ni iki se Njyewe kiguciye intege? nanga kubona umuntu w'umubyeyi mani umeze gutya. Ndi kwifuza ko tuguhuza mu kiganiro n'uriya mugabo wiwe. Inde? Njyewe? Gusaba imbabazi nyakubahwa yakubangamiye se. Ese ntiyaje kugutera nyine? Shamuro, nawe ntukamuze n'ibintu nk'ibyo mwana. Cameraman, nizere ko ibintu byagenze fresh. Mwadukurikiranye muri agacu nangere ngiye gukora iyo bwabaga, dukora ikintu kizima, bino bintu bive mu murongo, bive mu nzira, ntambara zirangire. Ori, wakoze kwihangana. Aha, sawa. Nawe wakoze kunywa ako kantu. Ntako nanyweye, ariko ntako mwanguriye. Okay, Imana iguhe umugisha. Cameraman, koraho kamera.